Damn Show TV, DSTV, NDSTV Rwanda. Kwabazani uburyo wajya ubika amafoto yawe ubuziraherezo, bivuze ngo igihe ushakire cyose wajya uyabona. Igikoresho wifashisha ni telefone yawe, ukadownloadinga, akenshi ubuyifitemo ni app na yindi ni Google Photo. Google Photo urayisakinga niyi uri kureba hano, Google Photo, ugakandaho ukinjira. Umaze kwinjiramo ukanda ahagana ku ifoto yawe, warangiza ukabona ahanditse photo, photo settings, ukandaho, kanda kuri photo settings. Umaze kugeramo indani ubona backup and sign, ukandaho. Urayibona giriya iyi backup and sign, kanda ukinjiramo indani, inzu ukamanuka hasi kajya upload size, ugahitamo ugaselectinga original quality cyangwa high quality. High quality niyo nziza kuko iyo uploadinze ziba uploaded ni high quality, ako original size izanyine ari origin, ako high quality iri unlimited size kugeza igihe runaka tuzavuga muri update, important update by the Google. Then twinjiye hano kuri device folders, tuhasanga folders zitandukanye uba ufiteho amafoto yawe. Iyo utikinzeho cyangwa ukanzeho hakagaragara kariya kantu k'ubururu, biba bivuze ko iyo folder yemerewe kuba amafoto yose arimo cyangwa video zemerewe kuba uploaded kuri Google Photo. Igihe ushakiye cyose ukajya uzisangayo, waba uri ahandi ho ahariho hose udafite device yawe zirimo, ushobora kujya kuri Google Photo ukoresheje indi device ugashyiramo email yawe ukajya uzisangaho ukazidownloadinga. Urugero, ushobora kuba ufite document runaka ukeneye ariko udafite device yawe cy'abana yibye, ukabasha kuzibonaho bitakugoye. Rero hano uri kureba imbere yawe, ushobora kwemeza cyangwa ukakupa bitewe na gukoresha data zawe cyangwa ugakoresha wifi. Ukupuye aba ari ugukoresha data. Noneho mu gihe wakoresha original size, ushobora kugura extra size. Dukomeje noneho, urareba neza zino ni email, ushobora guhindura bitewe na email ushaka ku uploadingaho. Tugiye hano ngo free app, hano ni image ziba zabaye uploaded, ukabasha gusiba iziri kuri device kugira ngo device yawe sigare imeze neza yihuta. Murakoze kureba video yacu, wayisakinga hashtag DamnShowTV, wanduka sakinga kuri YouTube cyangwa hashtag NDSTV, wabasha kutubona. Murakoze, mugire ibihe byiza.